Abantu benshi bakomeje kugenda bansaba ngo mbereke ahantu wabasha kunyura kugira ngo ubone ibizamini bya leta, haba muri primaire ndetse na secondaire. Uyu munsi rero ngiye kukwereka ahantu wabasha kunyura kugira ngo ubashe kureba amanota y'ibizamini bya leta. Nta kindi urakora rero, urajya hano muri comment hasi, napininzemo link. Urareba aho muri comment hasi, napininzemo link za link z'ahantu uri bunyure kugira ngo urebe ibizamini bya leta. Reba aho muri comment, link nazishizemo. Link nazishizemo ni ebyiri, hariyo muri primaire, hakaba n'iyo muri secondaire. Jyaho urebe, hanyuma uze umbwire niba byakunze. Gusa birakunda kuko nanjye nizo link nabashije gukoresha. Iyi video rero, nk'uko muri kubyumva, nyikoreye mu muhanda. Mbonye mwese muri kunyandikira inbox ngo mbakorere video ibereka ahantu wanyura kugira ngo urebe amanota. Ndavuze reka mbakorere iyi video. Nizere ko iyi video irabafasha. Iyi video rero nigufasha, ukande like, subscribe, nyandikira muri comment umbwire niba byakunze. Abantu benshi bakomeje kugenda bansaba ngo mbereke ahantu wabasha kunyura kugira ngo ubone ibizamini bya leta, haba muri primaire ndetse na secondaire. Uyu munsi rero ngiye kukwereka ahantu wabasha kunyura kugira ngo ubashe kureba amanota y'ibizamini bya leta. Nta kindi urakora rero, urajya hano muri comment hasi, napininzemo link. Urareba aho muri comment hasi, napininzemo link za link z'ahantu uri bunyure kugira ngo urebe ibizamini bya leta. Reba aho muri comment, link nazishizemo. Link nazishizemo ni ebyiri, hariyo muri primaire, hakaba n'iyo muri secondaire. Jyaho urebe, hanyuma uze umbwire niba byakunze. Gusa birakunda kuko nanjye nizo link.